Norese bimeze bitariko ko mbonye iminsi usa nkaho wanyibagiwe Nza kwibakirwa nubwo imvura yagwa imifi gatemba na cyasibi zinajyawe mu mutima wanjye sinza kwibakirwa Njye kimamwe bivuga nuko muri no minsi zigaye mbona we kuresha na kibonke ibiki nibiki ariko se mbwira ubundi yaje ate kibonke Yatangiye ari bisanzwe tuziranye nk'abandi Nago narinzi ko byabaho Ubu ndabizi kaje kukubwira ubugambo bw'amafuti Ubu nta bintu kakubwiye kweri Yavugaga byinshi byiza ariko nge nkabihinyura Ndetse namufata nk'umusazi Yambwiraga byinshi by'urukundo nk'abyima matwi Kuko nge nagiseraga Narimbizi rwose kuko ari buze kavuga ubugambo bw'ubukaritasi buri aho ngaho None se bimeze bite Knowless ko mbona usa nkaho muri no minsi nawe ufite umuntu wansimburije Uramukeneye se mu guhereze Erega ndabizi shirire kanawe kuvuga ibi nuko mbikubwira gusa ukashaka kurakara unci inyuma rwose ndabizi byinshi ubona byinshi biturutse impande n'impande ukabyemera utabanje no kumbaza Oya Knowless uzabaze rwose uzace n'ahandi nago nyinjya numva amabwire y'abantu hanyuma se nkaho bitekereza ugakeka ko wenda babambwira iki kuri wowe bakubwira yuko tutajyanye ko nkubeshya ko wamenze ugacika intege nkabibona nkababara Oya rwose Knowless uzake n'ahandi njye sinigeze nkwenda kuko sinigurisha ahubwo Knowless reka manze nkubaze how far mu byerekanye n'urukundo rwacu bigeze hehe iherezo niri ubundi y'ibi bintu Nawe Knowless rwose ujunsetse ubukweri birinda nkubaza nk'ibyo bintu byose Bebe igihe cyose nakubwiriye Knowless ngo uzaze mu rugo babwire ko wankunze urabyanga Umuco w'iwacu namwarufatiye mbere Wakira umuhungu kwa mukunda bibara mahano Umeze nka Marina rwose Marina niwe wigeze gukundana na Safi akunda Safi Safi aramubwira ngo ngwino mu rugo ubabwire ko wampofotse Marina rebe ibyo yamusubije. Nibaza koko butera Knowless. Ubu ngubu abari njye wifata nze mvuge ko nakwemeye. Kandi ari wowe wanyemeye mbe. Ubu kwere mbyemera ibyo bintu mbikore Knowless. Maze igihe ngusaba kubyemera. Ariko ugashidikanya ntubyemere. Maze gutibira kubera kutabyemera. Ubu koko Knowless ukumva ko umuhungu nganje w'imyaka 20 nakifata ngo nze iwanyu mvuge ko nkwemera Harageze ko wemera ntaje ukunda baby Ubu koko Knowless ibintu uri kumatiriza ngo nze nkore kweri kweri bino bintu ushaka kumbwira ubu koko uru n'urukundo cyangwa hari ibindi bintu byabyihisha inyuma hagati yanjye nawe Hello ese be buranyumva Ibyo mvuga cyangwa se mindururi Oya wihindura urimi rwose kuko ndakumva neza. Nibunyumba ngaho binyereke. Mwereke iki se Knowless? Unsubize ugira uti te amo rwose ryo ryo niba ari ryo ngiryo ndarivuze pe. Ahubwo mbwira sheri ko nari ngiye kudase kandi nkaba mbona bwije. Ko hari icyo nashakaga kukubwira. Egera hino ngwino mvugishe. Egera hino Oya nje rwose nago nshaka kugukora ndashaka kukuvugisha. Nkoraho bashe gutuza agahinda gashire mange. Nkoraho kukubundu wawe. Nkoraho guhaye icyizere. Ese ko umuntu ushaka kumukora unoreze. Unyumve nkumve. Unyumve nkumve. Ndumiwe! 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 Ndumiwe ni kwa wavuzi.